guma mu rugo. Ngiki gihe turimo bitewe n'iki cyorezo cyatuziye cya coronavirus. Icyo nshaka kutuganiraho rero nk'ibisanzwe n'ibishanzwe rero bacano yanjye nta kindi ni ukwihangira imirimo, gukora amafaranga mu buzima ibintu nk'ibyo. Gusa uko nshaka kutuganira noneho muri ibi bihe bidasanzwe ntabwo ari nk'uko twari dusanzwe tuganira. Oya, kuko abantu benshi bafite igihe cyo kuba mu rugo, hari igihe umuntu agira cyo kwitekerezaho agatekereza ibintu yari kuba yarakoze, wenda ibintu situation ye mu buryo bw'ubukungu ntibimeze nk'uko imeze ubu ngubu. Nicyo nshaka ko tujya tuganiraho. Ni izihe ngamba wafata, ni iki kintu wakoresha igihe cyawe n'umwanya wawe muri iki gihe turi muri ibi bihe byo kuguma mu rugo mu gihe ibintu bitifashe neza? Ngicyo tuganiraho muri iyi video n'izindi zizayikurikira. Nicyo nshaka ko tuganiraho ibintu bijyanye n'iyi mimerere turimo. Uyu munsi rero icyo nshaka ko tuganiraho ni inkuru nshaka kukubwira igatuma utekereza ukuntu umuntu nubwo ashobora kuba ari mu gihe kibi ashobora kukibyaza inyungu. Ngicyo nshaka ko tuganiraho uyu munsi. Nyuma y'akananga duhure, niba ari ubwa mbere wagera hano kora subscribe unakande like, noneho duhure nkubwira iyi nkuru n'amasomo dushobora gukura. Inkuru ngiye kukubwira uyu munsi ni iy'umubyeyi w'umuhinzi. Uyu mubyeyi w'umuhinzi yari umubyeyi wakoze uko ashoboye kose, arangije arira abana be, abarihira amashuri, bajya kwiga mu mujyi, wasigara mu cyaro. Ariko arakora cyane, arakora, ariko yarashaje. Bamaze kwiga, iyi ntako atagize rwose ngo abigishe, babuze akazi. Bamaze kubura akazi rero, igihe ndaba gupfa arabahamagara ati bana banjye mwazaje nkabaganiriza. Baraza rero kuko bari abashomeri, abagira inama. Arabwira ati rero burya nabahaye amafaranga mujya kwiga, mujya mu mashuri, kuko natekereza ko bizabagirira akamaro. Ariko nubwo bitabagirira akamaro, reka mbagire inama. Murabona ko nshaje. Mufate umurima, buri wese amuhereza umurima we, aramubwira ati uzahinge uzabaho. Birangije umusaza arapfa. Abo bana babiri rero, uko bose bari bamaze guhabwa umurima, bagize igitekerezo. Baricaye baribuka ngo harya mu ishuri twize iki. Basanga mu ishuri barize ngo urebe ibikenewe ku isoko, wamara kureba ibikenewe ku isoko akaba ari ibyo ukora. Birangije bafata umwanzuro, kuko icyo gihe icyo babonaga gikenewe ari inkeri, bitewe n'uko abantu bari bakeneye ibivamo mu nkeri za confiture n'ibiki byose. Baravuga ati nyamara buriya tuzihinze ku isoko zirakenewe, ziranagurwa, abantu benshi bari kuzikoresha, dushobora kunguka. Nuko barabyuka barahinga, bajya gushaka umurama wo gutera. Bageze umuntu wacuruzaga umurama wo gutera, yari umuntu utagira gahunda cyane, yari yarahaye yasinze. Nuko baramubwira bati se waduhaye umurama w'inkeri, arawubaha. Barangije barataha. Wibuke ko yari yasinze, baratera. Bamaze gutera rero inkeri, barategereza ngo zizamere. Zimeze, batangira gutekereza ko atari inkeri koko bahinze. Abantu bacagaho barabwira bati se mwahinze iki, bati ni inkeri. Bati pupupupu, ibi bintu ni urusenda. Urumva, basanze barahinze urusenda wo guhinga inkeri. Nuko bamaze kubona ko bahinze urusenda wo guhinga inkeri, ko babahaye umurama utari wo, umuto yararakaye. Ararakara umujinya uramwica. Niko kujya mu murima, arandura rwa rusenda rwose ararurandura, aragenda asubira ahandi baguze umurama, ajya kureba wa mugabo, aramubaza ati kuki watubeshye ukaduhereza umurama utariwo. Baratongana, ariko umugabo ageraho yemera kumusubiza umurama w'inkeri aho ku buntu, aramuhereza ati jya gutera. Wa mwana rero mutoya yasubiyeyo nyine arahinga. Ikibabaje nyine ntibari bazi ibyo guhinga ikintu na kimwe, bari bari kubyiga. Noneho umukuru yagize igitekerezo, aravuga ngo nahinze urusenda, yego kandi nari guhinga inkeri. Buriya umwanya wanjye ndamutse nduranduye si waba waratakaye, abitekerezaho. Arangije arareka. Niko kugenda aricara, ajya kubaza abantu. Arababaza ati se urusenda bigenda gute? Ababaza ibyo guhinga urusenda, arababaza, baramusobanurira. Arangije niko gufata igihe, yita kuri rwa rusenda rwe. Nyuma y'iminsi 120 yari yasaruye, yagiye ku isoko. Nyiri ukugenda rero akarandura, nirongeye nyine asubira inyuma. Arahinga inkeri, arahinga. Icyo atarazi ntiyarazi ko ubwa mbere zitera cyane. Icya kabiri atarazi ntiyarazi ko zera ari igihe kinini kuruta uko yabitekereje. Umwaka warangiye atarasarura. Uribuka wa wundi, nyuma y'iminsi 120 yari yasaruye. Ahita afata gahunda yo kujya muri business y'urusenda. Arayikora, rwose iragenda iba nini, iramutunga. Uw'inkeri ntumbaza igihe yasaruriye. Icyo nshaka rero kugira ngo tuvuge impamvu nkubwiye inkuru ni iyi. Muri iyi minsi turi mu bihe tutigeze dutekereza.
ko bizigera bibaho. Hari umuntu wenda ushobora kuba yaratekereje ngo uyu hazaba ihungabana ry'ubukungu, ariko nta wari waratekereje ko azaza iki kintu twita corona. Nta muntu n'umwe wari uzi ko tuzamara iki gihe mu nzu dufungiranye. Oya, urumva ni ibintu byadutunguye. Ariko ibuka wa mwana mukuru icyo yakoze. Yaricaye aratekereza, aravuga ngo ibi bintu byabaye ni ikihe kintu cyiza nshobora kubikuramo. Ni ukuvuga ngo buri mimerere yose mibi ushobora guhura nayo, hari ikintu cyiza cyiza, hari isomo ryiza ushobora kuyikuramo. Ngaho rero aha niho hawe. Gerageza uko ubyuka buri munsi, uko ubyuka ushaka ikintu cyiza ushobora gukora muri iyi mimerere. Nk'ikihe? Icya mbere, niba hari ihungabana ry'ubukungu ushobora kuzagira ubukene, wishyira ibitekerezo byawe byose ngo kubumba narabitse amafaranga. Oya, iryo ni isomo wize. Ubutaha nusubira ku kazi uzayabike, ibyo wijya kubitekereza aka kanya. Icyo biri kugukorere ni ukugusaza. Oya, tekereza neza. Wenda hari abantu bazirukanwa ku kazi, tekereza mu mezi atandatu icyo uzakora. Icyo nzagikoraho video kuvuga ngo umuntu yirukanwe ku kazi yabigenza gute. Ibyo ndabyumva kuko iyo umuntu yirukanwa ku kazi numva uko bigenda, iyo umuntu ari gukora ibintu bigahomba numva uko bigenda. Fata igihe. Niba ufite ibitabo ushobora gusoma ukiga ikintu gishyashya, cyige. Gira ikintu cyiza ukura muri iyi mimerere. Niba hari business ushobora gutekereza ivuye n'iyi corona, shaka ukuntu utangira kuyitekereza. Uri kwibaza ukuntu igitekerezo cya business kiboneka, reba iyi video. Iyi video mvuga mu kuntu umuntu intambwe ashobora gukoresha akabona igitekerezo cya business. Uhuje n'iki gihe turimo, ushobora kubona igitekerezo cya business. Cyige, urebe ukuntu ushobora kugishyira mu bikorwa. Reka ibi bintu bikwigishe uwo umuntu mukuru kurutaho. Gerageza ushake ikintu cyiza ushobora kwigira muri iyi mimerere. Iyi mimerere yo kuguma mu rugo, hari opportunity nyinshi, hari amahirwe menshi ushobora kuyibyaza uramutse uretse gutekereza ko ari mibi. Witekereza ko ari mibi, ibuka rwa rugero naguhaye. Umwana muto yamaze umwaka atarasarura kuko yatekereje ku byo yari yahombye mbere. Umukuru asarura mu minsi 120 kuko icyo yarebyeho ni ukuvuga ngo ntahombe igiye. Itavuga ngo reka nkomeze n'ibi ngibi. Jya wiga guhinduka ukajyana n'imimerere, ibyo bizagufasha. Ngicyo nashaka ko tuganira uyu munsi. Rero niba utarakoze subscribe, yikore hano. Ikintu ushobora gukandira like kugira ngo YouTube ji promoting izi video izigeze ku bantu benshi, yego, cyangwa se ugakanda kuri iyi playlist ukareba ukuntu umuntu yiteza imbere mu buzima. Urakoze rero, naho ubutaha duhure muri video ikurikiyeho.